muhaye kaze na none kuri Banse Drive TV. Uyu ni umwe mwiza mumenyereye twageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese. Ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudukigikira. Abantu mukomeza kutubaza ibibazo, abantu mukomeza kudukora like, abakora comments, abakora share, abakora subscribe, n'ukuri n'inkunga ikomeye mamuduhaye. Kandi nkomeza no kubasaba kugira ngo mukomeze mudushyigikire rwose. Mudusangirize ibyigisho abo mubona byafasha, abashyashya mukore subscribe, video muyihe like rwose kandi muduhe ibitekerezo muri comments. Reka twikomereze muri iki cyigisho cyiza. Abagabo benshi uzumva bavuga ubwoko bw'abagore bifuza. Ukumva umugabo arakubwiye ngo ndifuza umugore wanyubaha. Ese koko wowe mugabo urifuza umugore ukubaha? Witeguye kumwubaha? Biragoye yuko umugore aje anakubaha utamwubashye ngo akomeza kubahe. Ibi bintu uko ari bine abagabo benshi barabikunda iyo barimo batoranya, ariko nagira ngo mubanze mwitekerezeho. Iki kintu cya mbere, urashaka umugore ukubaha. Uzubaha abantu bo mu rugo bose, akubaha umuryango wawe, akubaha inshuti zawe. Wewe witeguye gutanga igiciro kugira ngo nawe ibyo wifuza ko gukora nawe ubimukorere. Bijya bibabaza iyo umugabo akubwira ati ntunyubaha, ntubaha inshuti zanjye, ntubaha umuryango wanjye, kandi ari we watanze urugero, ahubwo atubaha abo mu muryango w'umudamu, atubaha inshuti ze, nawe ubwo atamwubaha amutukagura, amusuzugura, ibintu nk'ibyo. Mugabo, niba koko ushaka umugore mwiza, umugabo umugore wakubaha, banze nawe ube witeguye gutanga icyo cyubahiro wifuza. Urashaka ngo umugore witanga agakorera urugo, we witeguye gukorera urugo bingana iki? Urashaka ko ari umugore uzajya ubyuka akagutegurira amafunguro, agategura imyenda, agategura buri kintu cyose wifuza, agategura ameza? Ese hirya y'ibyo umugore wowe azagukorera, wowe uzamukorera ibiki? Icyo kintu gitekerezeho. Niba utifuza kumukorera ibintu byatuma nawe aryoherwa ngo nawe ajye akora ibyo bintu ashishikaye, mujya mubibona. Hari abagabo benshi barira babyuka bajya mu kazi abagore bakiryamye. Buriya utekereza neza yuko impamvu umugore aryama wowe ubyuka ujya mu kazi nta n'ikinagutegura ari iki? Ibintu byose arakubwira ngo nawe urashoboye byifashe. Ni ukubera iki? Ni uko nawe buriya amaze kukuvumbura yuko nta kintu nawe ubasha kumufasha, ntabwo ubasha kumwunganira, ntabwo umwunganira kugira ngo mu mvune zose agira z'urugo nawe ugire icyo umufasha. Niba wifuza umugore uzitanga kandi akakwitaho, ubwo nawe igiciro ni uko mwitaho nyine. Ikintu cya gatatu, none urashaka umugore uzajya wita ku bana, akaba umubyeyi mwiza, akita ku babyeyi bawe. Sinzi niba ushaka umukunzi cyangwa niba ari umukozi w'abana ushaka, cyangwa se niba ushaka umukozi wo mu rugo. Abagabo benshi bakunda abadamu bameze gutya koko. Kandi rega umugore bino byose babimurimo, ariko iyo ageze mu rugo agasangura muhirikiraho buri kimwe cyose. Ntiwita ku bana, umwana arara ati jya kureba umwana, umwana aramenagura ibintu ati jya kureba umwana, umwana arinyarira akakora ibiki byose ati jya kureba umwana, we nta nshingano wafata ku bana. Ibintu bivuna umudamu kuri yo kimugihe gitoya abasha kuba rwose yagagaye, nta kintu kimuvugishaho ngo akore agukundire. Urashaka bwa nyuma, urashaka umugore usenga utinya Imana. Wowe utinya Imana mu buryo bungana iki? Yo ni ukwikunda. Ibi byose ni ibintu byiza mugabo wifuza, ariko wowe witeguye gutanga ikihe giciro kugira ngo nawe umugore aryoherwe no kuba muri kumwe. Rero reba ibintu nawe uzana ku meza, urebe niba mu bintu byose umugore yifuza nawe ubasha kubimukemurira.
hari igihe umugabo ashaka icyubahiro agashaka umugore w'umwitange uzi kumwitaho akita ku rugo rwose umugore utinya imana ariko uyu mugabo ukazasanga ikintu azi gusa ni ugushaka amafaranga ikindi kintu ashobora ni uguca inyuma uwo mugore witeguye gutanga ikihe cyiciro kugira ngo ibi bintu rwose umugore abikore kandi anezerewe umugore muri mukumwe mu rukunda kukunda ibi byose ni ibintu byoroshye abikora nezerewe nabwo kugutegurira mu gitondo bimugora nabwo kwita ku bana bimugora nabwo kukubaha bimugora ariko iyo wabisutse mwincishi ukabisuka mwamazi atangira kumva nawe bimunaniye akabyihorera rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza menya neza yuko ugomba kuba umugabo w'umunyabwenge hari abagore benshi beza bakuzengurutse watoranya mu bushaka basore bagabo mushaka kongera gushaka namwe basore mushaka gushaka ariko umenye ngo ibyo utanga nawe nibyo ubona ibintu byose witeguye gutanga nawe nibyo uzahabwa akebo kajya mugarura kandi na bibiliya niko ibivuga urugero mutanga rutsindagiye rucugushije nirwo namwe muzagererwamo ntuzibeshye ntuzibwire yuko umugore wawe nutamwitaho nutamufata neza ngo abaryohewe umushyigikire mu bintu byose hari ikintu uzamusaba ngo nabagire cyaguha azagusuzugura ahubwo umwanya kukubaha azagusuzugura umwanya wo kwitanga ngo agire ibyo akora mu rugo azabikubwira ngo nawe ubyikorere umwanya wo kukwitaho azakubwira ngo nawe wiyiteho cyangwa se naba umwana mwiza kwihorere wibwirize umenye icyo gukora numubwira ngo ajye atinya imana azayitinya mu buryo bwe cyangwa se mo kimwe ubibone no gusenga ntabwo agisenga kubera yuko waramugoye waramurembeje rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza uramenye ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze nyakira muri comments umushya kwica no kura like na subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe igice kubana namwe mwari kumwe nanjye dohote wimuwe nawe ubutaha muri video ikurikira bye.